Impungenge zo kubura urubanza rwaburanishwa n'umucamanza umwe abazigaragaza bakunze kuzishingira ku kuba byakoroha kumuha ruswa. Asumani niyo nambaza umunyamakuru akaba n'umuyobozi w'ikinyamakuru Rugari n'umwe mu bagaragaza izo mpungenge. Hari impungenge, hari n'ibyagaragayemo bitari byiza byaganishije ku kibazo cya ruswa. Ni ukuvuga ngo niba mbere hari uburyo bwo guca urubanza bikozwe n'inkiko y'abacamanza batatu, hagombaga kubanza byari bigoranye kugira ngo umwe muri bo abe yavuga ngo ndabona uko bigenda. Oya, hagombaga kubanza kubyumvikanaho. None ubungubu umucamanza araruka uko abyumva. Umuryango mpuzamahanga urwanya ruswa n'akarengane Transparency International Rwanda unakunze gukora ubushakashatsi ku miterere ya ruswa ugaragaza ko muri rusange ruswa ikigaragara mu bucamanza idashingiye ku kubura urubanza rukunze kuburanishwa n'umucamanza umwe, cyane ko ngo ubu buryo bwafashije igihugu kugabanya ibirarane by'imanza mu nkiko. Icyakora ku rundi ruhande, ngo inzego bireba zigomba gukora ubugenzuzi buhoraho kuko ngo hari umucamanza ushobora kurenganya umuntu bitewe na ruswa. Apollinaire Mupiganyi ni umunyamabanga nshingwabikorwa w'umuryango Transparency International Rwanda. Igitekerezo cyo gukoresha jiji ni byafashe ku buryo bufatika kugabanya ibirarane biri mu nkiko, nubwo n'ubungubu hari imanza zitinda, n'ubu imanza ziracyatinda cyane cyane imanza zisabirwa gusubirwamo kubera impamvu z'akarengane. Ariko icyo ni ikindi kibazo, ariko ku manza zindi zisanzwe jijinike byarafashije. Ariko ku rundi ruhande nanone, hari igihe umucamanza runaka ku giti cye ashobora kuba arangwa n'ubunyangamugayo bukeye. Ubwo rero uburyo bwa jijinike bushobora kuba icyuho cyo cy'akarengane, kuko umucamanza w'ubunyangamugayo bukeye ashobora kwemera gufata ruswa cyangwa n'izindi ndonke zishingiye kuri uwo mwanya arimo agaca urubanza ku buryo butubahirije amategeko. Hari abanyamategeko basanga abaturage bakwiye gusobanurirwa uburenganzira bahabwa n'amategeko, cyane ko nubwo urubanza rukunze kuburanishwa n'umucamanza umwe ngo umuburanyi ashobora gusaba ko urubanza rwe ruburanishwa n'abacamanza barenze umwe. Icyakora aba nabo ntibemeranya n'abavuga ko umucamanza umwe mu rubanza ari icyuho cya ruswa. Maitre Mukashema Marie Louise ni umunyamategeko mu ihuriro ry'imiryango itanga ubufasha mu by'amategeko Legal Aid Forum. Kuba rero imanza ziburanishwa kenshi n'umucamanza umwe ku bwanjye ntabwo ari icyuho cya ruswa, kubera yuko amategeko yacu arebana n'imiburanishirize y'imanza atanga uburyo ushobora no kuba umucamanza uramutse ubonye ko hari aharimo abogama ushobora no kumwihana, ndetse n'amategeko agateganya yuko ufite n'uburenganzira bwo kuba wasaba yuko bitewe n'imiterere y'urubanza ushobora no kuba wasaba ku rubanza rwawe rubanishwa n'abacamanza benshi. Ibyo byose rero amategeko yacu yagiye abyemerera abantu, ndetse hari n'ubundi buryo bwo kuba ushobora kuba wakwegera na ruriya rwego rukurikirana imikorere y'inkiko ukaba watanga amakuru ko waketse ko hashobora kuba haba ruswa. Minisiteri y'ubutabera nayisa n'imari impungenge abakunze kugaragaza ko umucamanza umwe mu rubanza ari icyuho cya ruswa, kuko ngo ubusanzwe ubu buryo bwatekerejwe nyuma y'isesengura ryagaragaje ko kaminuza ziri gusohora abanyamategeko b'abahanga kandi b'inyangamugayo. Ngo n'uwarya ruswa kubera ubunyangamugayo buke bwe ngo ntibikwiye kwitirirwa ko ari icyuho cyazanywe n'ubu buryo. Nabahira Anastasi ni umuyobozi ushinzwe ubuhuzabikorwa by'urwego rw'ubutabera. Hagenwe ko habaho umucamanza umwe hashingiwe kungano y'imanza zinjira mu nkiko. Hagenwa ko haba umucamanza umwe igihugu kimaze gukora isesengura gisanga higishijwe abanyamategeko bahagije, higishijwe abanyamategeko b'abahanga kandi muzabirebe barahari benshi. Mu gihugu cyacu umurongo w'imiyoborere umaze gushyiraho ikintu cyitwa uburyo bwo kwanga umugayo, kubindakemwa, gukorera ku ntego no gukorera mu mucyo, abandi bakaba bakuryoza mu gitondo saa sita cyangwa nimugoroba ibyo wakoze n'ibyo wavuze. Abantu baravuga ngo dushyireho umucamanza umwe, kuko ushobora gushyiraho babiri, ushobora gushyiraho batatu, abana b'abantu ntibabashobora bakakuryana ruswa n'ubundi. Raporo y'urwego rw'igihugu rw'imiyoborere ya 2018 igaragaza ko abaturage bafitiye icyizere ubucamanza mu micire y'imanza ku kigero cya 85.8%, kandi bigaragara ko iki cyizere cyiyongereye kuko cyari kivuye ku gipimo cya 78.3% cyariho mu mwaka wa 2017. Daniel Hakizimana, Flash TV.